Mu kanya ndajya guhura na se w'umwana. Ndashaka ko tuganira kuri kiriya kirego cy'uriya mwana we wafashwe ku ngufu. Hari abatangabuhamya bamwe nagiye nsura, ariko byagaragaye yuko ngo bahanyuze gusa, banyemereye yuko bazajya mu rukiko bakavuga ibyo bazi kuri uriya mukobwa. Ndashaka kuza kujya kureba se w'umwana, tukabivugaho, kiriya kirego tukagira tukagikura mu nzira. Hari n'ibindi biba bidutegereje. Birashoboka ko hari n'undi, uretse ko uriya niwe shisiti kamera zari zafashe, ariko nyine buriya n'abandi barahari. Tuzagumya turebe akantu ku kandi, nibwo tuzajya mu rukiko ibintu byose biri ku murongo. Okay, sawa. Noneho turaza gusubira. Ndaza kukubwira ku byo nakuye kwa se w'umwana nyine tugiye guhura. Sawa, naho ku rukiko.